Ani mchumba chukwe gorigu mshinda chaha aho awasa bichie mezo chigaga za koba tijia zivaka tiguani nyiko. Bari waje kujifata kuweri mamvu zitanduka nye zirimo na kazi. Ubu ishyango mga chijie kujajisa bidu kwa kurubugi irembo. Akawina ho abajiche ne bazaja baji ya kujifata ya nyuma minister tuwaji sabji. Abachena isevise bahamya ko uburyo bushya buje kuboro hereza. Jaba bitu kwa roheji. Mkuma mjotse mjitondo ukawujiri jama saha. Utachibo ugata utachibo nye na bujo ni ichibazo. Ariko ikoranabuhanga rikunze bikagenda neza baba badukoreye neza nta kibazo hari harimo imvune nyinshi cyane kubera ko ushobora kuza ugasanga batari banabisinyamo ariko ubwo haje ikintu cyo kwifata kuri online byakorohera buri muntu wari we wese akaba yayifata byoroshye nahageze mu masaha yine ariko narimviye mu kandi kazi bishobotse byaba byiza ko babitangira ku bundi buryo umuntu ntarenze nibura ni minota 5 kugira ngo ngiye asubire mu kazi ke na declare kuri 30 ariko nsanze meze nk'aba declare ku itariki 6 ubwo rero nokuvuga ngo irembo naryo ryarabyishye kuko niba wara declare kuri 30 bakaguhuza nabo kuri 6 urumva ko ari ikibazo nyine hari bamwe muri barwemezamirimo bakorana n'urugo irembo bagiye bavugaho kutagaragaza ubunyangamugayo aho hari abarigishije amafaranga miliyoni 16 y'abaturage bari bishyuye umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza ariko muri ayo hakaza kugaruzwa miliyoni 14 aha umuyobozi mukuru w'urugo irembo Face Keza asaba abaturage kujya birinda kugenda bateretswe ubutumwa bugufi bwabafasha gukurikirana ugaragaweho uburiganya ariko iyo byabaye verified yuko umuturage yamuhaye amafaranga ntiyishyure turayishyura noneho tukamukurikirana nk'irembo ariko ufite proof nibyo ari navugaga byo kuvuga ngo bazaje bagushira mu telefone uzana akaga proof iyo byagaragaye yuko bitabaye turakwishyurisha tumaze gukorana n'abantu benshi tumaze kwishyura muri RSSB amafaranga y'abaturage batabonye mituweli kubera ba agent ariko ntago ari benshi bakora gutyo kuri iki cyangombwa kigaragaza ko umuntu atigeze akatirwa n'inkiko umushinjacyaha mukuru Jean Bosco Mutangana avuga ko igiciro kitazahinduka igiciro cya extradition kajitsiye ni gito na amafaranga ngira ngo 200,000 yishyurwa biciye ku irembo sisitemu ikajeneratinga umubare wa fakture ariyo dushingiraho tugakorana na sisitemu yindi iza mu mwirondoro we ariyo NIDA noneho irembo naryo rikaduha particulars zindi zikenewe tukauthorizinga urumva ibintu byose bikorerwa muri sisitemu ariko igiciro ntabwo cyahindutse nticyazamutse nticyamanutse igiciro kitari kinini cyane nyuma y'ibyumweru nka 3 uburyo bwari busanzwe bwo guhabwa icyangombwa ngo bushobora guhagarikwa igihe bizagaragara ko uburyo bw'ikoranabuhanga bugena neza iki cyangombwa gisabwa n'abantu 253 ku munsi ariko hagati ya 1,580 bagisabira i Kigali ku buryo buri mwaka abasaga 67 aribo bahabwa iki cyangombwa Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali